Kw'izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Ni wowe niringiye Kristo Yesu. Amasomo y'uyu munsi. Uyu munsi turi ku cyumweru cya gatanu cya Pasika umwaka A. Turi ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, umutwe wa gatandatu, umurongo wa mbere kugeza kuwa karindwi. Muri iyo minsi umubare w'abigishwa ukomeza kwiyongera, nuko abavugaga Ikigereki muri bo batangira kwinubira Abaheburayi, kuko abapfakazi babo batitabwagaho uko bikwiye mu igabura rya buri munsi. Nuko ba cumi na babiri bahamagaza ikoraniro ry'abigishwa, barababwira bati, ntibikwiye ko tureka ijambo ry'Imana ngo tujye mu byo kugabura. None rero bavandimwe, nimwishakemo abagabo barindwi b'inyangamugayo buzuye Roho Mutagatifu n'ubuhanga, maze tubashinge uwo murimo. Naho twebwe tuzagumya kwibanda ubudahwema ku isengesho no ku murimo wo kwigisha ijambo ry'Imana. Iyo nama ishimisha ikoraniro ryose. Batora Stefano, umuntu wuzuye ukwemera na Roho Mutagatifu. Batora na Filipo na Porokori, Nikaroni na Timoni, Parumena na Nikola wo muri Antiyokiya, wari umuyoboke w'idini ry'Abayahudi. Maze babashyira intumwa, zimaze kubasabira zibaramburiraho ibiganza. Nuko ijambo ry'Imana rikomeza gukwira hose, umubare w'abigishwa urushaho kwiyongera i Yerusalemu, ndetse n'abaherezabitambo benshi bayoboka ukwemera. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 33, umurongo wa mbere, hanyuma tugafata umurongo wa kabiri B kugeza kuwa gatatu A, tukajya ku murongo wa kane kugeza kuwa gatanu, hanyuma tugafata umurongo wa cumi n'umunani kugeza kuwa cumi n'icyenda. Uhoraho, ineza yawe iraduhoreho, kuko amizero yacu agushingiyeho. Ntungane nimukomere amashyi Uhoraho, abantu b'umutima uboneye bakwiye kumusingiza. Nimumucurangire inanga y'imirya cumi, mumuririmbire indirimbo nshya. Kuko ijambo ry'Uhoraho ari intagorama, n'ibikorwa bye byose bikaba indahinyuka. Akunda ubutungane n'ubutabera, isi yuzuye ineza y'Uhoraho. Uhoraho aragira abamwubaha, akita ku biringira impuhwe ze, kugira ngo abakize urupfu, anababesheho mu
Isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa ya mbere ya Mutagatifu Petero intumwa, umutwe wa kabiri, umurongo wa kane kugeza ku wa cyenda. Bavandimwe, nimwegere Nyagasani, ibuye nyabuzima ryajugunywe n'abantu, nyamara ari indobanure kandi rifite agaciro gakomeye mu maso y'Imana. Bityo namwe mube nk'amabuye mazima, mwubakweho ingoro ndengakamere, kugira ngo mube imbaga ntagatifu y'abaherezabitambo, mwitureho ibitambo ndengakamere bishimisha Imana kubwa Yesu Kristo. Kuko ibyanditswe bivuga ngo: "Dore nshyize muri Siyoni ibuye ry'insanganyarukuta, ibuye ry'indobanure kandi rifite agaciro gakomeye. Uzaryishingikirizaho wese ntazakorwe n'ikimwaro." Mwebwe rero abemera iryo kuzo ni iryanyu, naho ku batemera ibuye ryajugunywe n'abubatsi rihindutse ibuye ry'insanganyarukuta, ariko kandi ribabera ibuye basitaraho n'urutare batembaho. Barisitaraho kuko banze kwemera ijambo ry'Imana kandi ni nacyo bagenewe. Aho mwebwe muri ubwoko bwatoranijwe, imbaga y'abaherezabitambo ba cyami, ihanga ritagatifu, umuryango Imana yirokoreye, kugira ngo mujye mwamamaza ibigwi by'uwabahamagaye abavana mu mwijima akabinjiza mu rumuri rwe rw'agatangaza. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ivanjili ntagatifu turayisanga muri Yohani umutwe wa 14 umurongo wa mbere kugeza ku wa 12. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, yabwiye abigishwa be ati: "Ntimugakuke umutima, nimwemere Imana nanjye munyemere. Mu nzu ya Data hari ibyicaro byinshi. Iyo bitaba ibyo, mba narabibabwiye. Ubu ngiye kubategurira umwanya. Nimara kugenda nkabategurira umwanya, nzagaruka mbajyane hamwe nanjye, kugira ngo aho ndi namwe abe ariho muba. Aho ngiye murahazi, n'inzira yaho murayizi." Tomasi aramusubiza ati: "Nyagasani, tube tutazi aho ugiye, ukabona ko twamenya inzira dute?" Yesu aramusubiza ati: "Ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe ugera kuri Data atanyuzeho. Iyaba mwari munzi na Data mwamumenya. Icyakora kuva ubu muramuzi kandi mwaramubonye." Filipo niko guhita amubwira ati:
Nyagasani twereke so biraba biduhagije. Yesu aramusubiza ati, Filipo we, n'iminsi yose tumaranye ukaba utanzi? Uwambonye aba yabonye na data. Ushobora ute kuvuga ngo twereke so? Rwose ntimwemera ko ndi muri data na data akaba muri njye? Amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye, ahubwo data uhora muri njye ni we ukora imirimo ye. Mwemere ko ndi muri data na data akaba muri njye. Byibuze nimwemezwe n'ibyo nkora. Ndababwira ukuri koko unyemera azakora imirimo nkora ndetse azakora n'ibitambutseho kuko ngiye kwa data. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Uyu munsi twongeye kugirirwa ubuntu, twongeye kuganira na Kristu Yesu Umukiza, kandi yongeye kuduha urufunguzo bundi bushya, urufunguzo rukingura umuryango w'ubugingo buhoraho. Kristu Yesu yongeye kuza kuduhumuriza no kutugaragariza urukundo adukunda. Ntimugakuke umutima. Nimwemere Imana nanjye munyemere. Mu nzu ya data hari ibyicaro byinshi. Iyo bitaba ibyo, mba narabibabwiye. Ubu ngiye kubategurira umwanya. Urukundo rw'Imana ruhora kuri twe. Urukundo rw'Imana ruhora kubacunguwe n'amaraso y'umwana w'Imana Yesu Kristu. Yesu rukundo ruhoraho, kandi Yesu Kristu we shingiro ry'ubuzima bwacu. Kristu Yesu adahari nta buzima twagira. Kristu Yesu adahari ntacyo twashobora kwimarira, yemwe nta n'icyo twashobora kumenya kibaho. Uyu munsi aje kuguhumuriza, aje kuduhumuriza. Wikuka umutima, ntimukuka umutima. Mu isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, turahabona ikibazo cyari gihari, kandi ikibazo cyari gihangayikishije abemera. Abemera Imana, abemera kandi bakurikiye Kristu. Nuko abavugaga Ikigereki muri bo batangira kwinubira Abaheburayi, kuko abapfakazi babo batitabwagaho uko bikwiye mu igabura rya buri munsi. Icyo kibazo cyari gihari, icyo kibazo cyari gikwiye gukemurwa. Ariko se uyu munsi njye nawe ni gute dukemura ibibazo biri hagati yacu? Ni gute dukemura ibibazo biri mu rusengero rwacu, biri mu muryango wacu, biri mu ihuriro aho duhurira dusenga, cyangwa se mu bindi bikorwa byinshi by'umurimo w'Imana? Hano turabona ubwenge, kandi turabona urumuri intumwa zagize zimaze kubona ibyo byose bibaye. Zahamagaje ikoraniro ryose ry'abigishwa, babagira inama, bungurana ibitekerezo, bati
ntibikwiye ko tureka ijambo ry'Imana ngo tujye mu byo kugabura. Ese njye nawe uyu munsi aho ntituva ku bifite umumaro, ntituva ku ijambo ry'Imana ryo ritanga ubuzima, kubera ko biboneka ko hari ikibazo tukabijyamo tukareka iby'Imana bifite umumaro kugira ngo abe ari twe dukemura ibibazo byose. Hano turabona ko bishoboka gukemura ibibazo ariko udataye inzira y'Imana, udataye icy'ingenzi kandi uhamagarirwa gukora, ari byo kwamamaza ijambo ry'Imana ndetse ukarishyira no mu bikorwa. Inama babagiriye ni ukwitoramo abagabo barindwi b'inyangamugayo buzuye Roho Mutagatifu n'ubuhanga, maze akaba ari bo bashingwa uwo murimo. Iyo bimaze kugenda gutyo, iyo buri wese azi icyo ashinzwe kandi akagikora neza, ibintu byose bigenda neza, gutyo abana b'Imana bagatahiriza umugozi umwe. Birakunze kuboneka cyangwa se bikunze kuboneka kenshi na kenshi, ugasanga mu bintu nk'ibi byo gusangira cyangwa se byo kugabura cyangwa se byo gutanga ibikenerwa by'ingenzi mu buzima bwa muntu, abantu benshi barakoresha ikene wabo, abantu benshi barakoresha uriya ndamuzi, uriya nuwi wacu, bariya turasengana, bariya reka ibi biri gutangwa aba ari bo mperaho. Ndetse kenshi na kenshi tukabibarundaho kuko tuziranye, kuko ari abantu bacu, kuko tuvuga ururimi rumwe, kuko ari ab'ubwoko bwacu, n'ibindi n'ibindi. Muri iri somo rya mbere intumwa ziraduha urugero rwo kutarekura ibyo dushinzwe kandi byo kutajya kwivanga mu bintu byose, mu mirimo yose, ahubwo nk'abana b'Imana, nk'abantu bafite Roho w'Imana, igikwiriye ni ukugira abandi inama, inama ya kigabo, inama ya gikristu, inama nziza kandi ikwiriye, gutyo ibibazo bikarangira mu bacu no mu byacu, mu baturanyi bacu no mu bavandimwe bacu. Kenshi na kenshi abantu bakunze gushinga imirimo abantu babo, abo baziranye, abo basangira, abo bafitanye amabanga runaka. Nyamaze iyo ushaka ko ikintu kigenda neza kandi kibaho mu bunyangamugayo, igihe cyose iyo uri umukristu ushaka umuntu, ushaka abantu b'intabera, abantu bafite koko Roho Mutagatifu nk'uko tubibona muri iri somo rya mbere. Baje kwituramo abagabo barindwi barimo Stefano, wari umuntu ufite ukwemera rwose kandi wuzuye umwuka, wuzuye Roho Mutagatifu, n'abandi bafatanije nawe. Gutyo amakimbirane yari hagati y'Abagereki n'Abaheburayi abararangiye, bose bakomeza kugendera mu mujyi umwe, bakomeza guhimbaza no kuvuga Imana imwe. Ibibazo byari hagati y'abatarabonaga ifunguro rikwiye kuko ari Abagereki, ikibazo kivaho. Kenshi na kenshi dushobora gukora ikintu nta rwango, nta bugome burimo, ariko iyo harangije kuzamo gusumbanya abantu cyangwa se kubera bamwe ugatererana abandi, burya
haba harangije kwinjira icyaha. Kuko umukristo ntabwo atandukanya abantu, umukristo ntasumbanya abantu, umukristo abona bose kimwe, agafasha bose kandi akabana na bose mu rukundo rwa Kristo, buri wese akitwa umuvandimwe we. Hanyuma mu isomo rya kabiri ryo mu gitabo cya mbere cya Mutagatifu Petero, intumwa araduhamagarira kandi aratwibutsa ikintu cy'ingenzi, ikintu cy'ingenzi mu buzima bw'umukristu: gusa n'uwo wemera, gusa na Kristo Yesu, umwami wawe, umukiza wawe, inshuti yawe, muvandimwe wawe, Imana yawe. Nimwegere Nyagasani, ibuye nyabuzima ryajugunywe n'abantu, nyamara ari indobanure kandi bifite agaciro gakomeye mu maso y'Imana. Bityo namwe mube nk'amabuye mazima, mwubakwemo ingoro ndengakamere, kugira ngo mube imbaga ntagatifu y'abaherezabitambo, mwitureho ibitambo ndengakamere bishimishije Imana ku bwa Yesu Kristo. Uyu munsi njye nawe turahamagarirwa kuba ibuye, kuba amabuye meza, amabuye yo kubakisha ingoro ntagatifu, amabuye nk'uko Kristo Yesu umwami wacu, uwo twemera, ari ibuye nyabuzima, ibuye abubatsi bajugunye, ryabaye ibuye ry'insanganyarukuta. Muri iri somo ntabwo usabwa kumenya ko Kristo Yesu ari we buye ryajugunywe ry'insanganyarukuta. Ni byiza kubimenya, ariko noneho by'akarusho urahamagarirwa uyu munsi nawe gusa na Kristo, ukaba ibuye rizima, ibuye, kugira ngo hamwe na Kristo nawe wubake ingoro ntagatifu y'Imana, kugira ngo hamwe na Kristo nawe uhinduke ibuye ryiza, ibuye ry'agaciro, ibuye rya rindi ryegera iry'insanganyarukuta, gutyo ingoro ikaba ingoro itanyeganyega kandi itanyeganyezwa, ingoro abantu bose bahuriramo, ingoro ihinduka ubuhungiro bw'abemera, ubuhungiro bw'abizera, ihinduka ihuriro ry'abemera Imana bakabaho mu buzima, ubuzima buhoraho. Reka dusabe ingabire yo kuba amabuye mazima, amabuye ya yandi abayabonye bagirira inyota, kugira ngo ayo mabuye abashe kubaka ingoro ndengakamere, kugira ngo tube kandi nabo babe imbaga ntagatifu y'abaherezabitambo. Petero mutagatifu arakomeza agira ati: mwebwe rero abemera, iryo kuzo ni iryanyu, naho kubatemera, ibuye ryajugunywe n'abubatsi ryahindutse ibuye ry'insanganyarukuta. Ariko kandi ribabera ibuye basitaraho n'urutare batembaho. Barisitaraho kuko banze kwemera ijambo ry'Imana, kandi ni nacyo bagenewe. Barisitaraho kuko batamenye icyiza, barisitaraho kuko badashaka gukora icyiza, barisitaraho kuko banze ubuzima, banze kugengwa na Kristo, banga gucungurwa na Kristo, kandi banga kumwemera
no kumwemerera ngo abayobore, abakize, abafashe, abamurikire. Barisitaraho kuko banga icyiza bagakunda ikibi. Barisitaraho kuko ntibashaka kugendera mu rumuri ahubwo bagendera mu mwijima. Gutyo mu nzira zabo bagasitara kandi bagatoteza abana b'Imana. Gutoteza abana b'Imana, kubarwanya, kubica no kubagirira nabi. Icyo ni ikimenyetso cyerekana gusitara kuri rya buye, ndetse rukaba urutare batembaho. Reka uyu munsi dusabe ingabire yo gusa na Kristo, dusabe ingabire yo kumurikira abantu bose, abahabye, abayobye n'abandi bose badashaka kumva ukuri. Dusabire abakigendera mu mwijima w'icyaha, umwijima w'urwango, umwijima w'irondakoko, umwijima w'ironda madini, umwijima w'ivangura iryo ari ryo ryose rishingiye ku moko, ku ruhu no ku bindi byinshi bituma abantu bagendera mu mwijima. Reka dusabire abo bose kandi natwe twisabira kugira ngo urukundo rw'Imana rutahe mu mitima yabo kandi ruture mu mitima yacu. Gutyo duharanire iteka gusa na Kristu, gukora nka Kristu, kuvuga nka Kristu, kwanga ibyo yanga no gukunda ibyo akunda. Gutyo natwe dutange ubuzima, dutange ibyishimo, tumurikire abandi nk'uko Kristu yabiduhaye kandi akabiduha ku buntu. Ntimugakuke umutima, ntimugakuke umutima kuko ndi umwami, ntimugakuke umutima kuko ndabarinda, ntimugakuke umutima kuko muri abanjye kandi ndabakunda, ndabakunda rwose, niko Kristo atubwiye. Kubera iki uhangayitse? Kubera iki mpangayitse? Kubera iki duhora dufite umutima uhagaze? Rimwe na rimwe tukagira umutima uhagaze nta mpamvu. Kristo Yesu aje kuguhumuriza. Wikuka umutima, emera Imana nanjye unyemere. Numara kwemera Kristo Yesu urabaho, kandi urabaho mu bwisanzure, ubeho ntacyo wishisha, ubeho mu rukundo kandi urukundo ruzira umupaka, rwa rundi rukunda buri wese ntacyo rugendeyeho, rwa rukundo ukunda rwose ukumva ko kurakunze kandi ukumva ufite ibinezaneza by'uko urukundo rw'Imana rugutuye kandi ubasha kurugeza kuri bagenzi bawe. Kunda bose, sabira bose kandi ufashe bose. Mu nzu ya Data hari ibyicaro byinshi, iyo bitaba ibyo mba narabibabwiye. Kubera ko Kristo Yesu adukunda, kubera ko Kristo Yesu atadutererana kandi yifuza ko aho ari natwe tuhaba, niyo mpamvu atubwiye ati ngiye kubategurira umwanya. Nimara kugenda nkabategurira umwanya, nzagaruka mbajyane hamwe nanjye kugira ngo aho ndi namwe abe ariho muba. Kandi aratwibutsa akanatumenyesha ko aho agiye tuhazi, aho agiye turahazi, ndetse n'inzira turayizi, niko atubwiye. Tomasi, kimwe nanjye nawe
aramusubiza ati nyagasani tube tutaza aho ugiye ukabona ko twamenya inzira dute ko tutaza aho ugiye inzira turayimenya dute inzira twayibwirwa n'iki ikibazo cya Tomasi ni ikibazo cyiza kandi ni ikibazo kije kiziye nge nawe dukunze kwibaza ibibazo bimwe na bimwe dukunze gushidikanya dukunze kwibaza inzira turimo cyangwa se dukunze kwibaza niba Imana iri kumwe natwe niba Imana igendana natwe cyangwa se tukibaza niba inzira turimo ari inzira y'ukuri. Yesu aramusubiza ati ninjye nzira n'ukuri n'ubugingo nta wugera kuri data atanyuzeho. Aha turongera kwibutswa ko Kristo Yesu ari we nzira ukuri n'ubugingo. Niba nje nawe dushaka koko ubugingo buhoraho dushaka koko kuba abana b'Imana nitugendane na Kristo tugendere kuri Kristo maze dukurikire inzira ye we nzira ukuri n'ubugingo. Aha aduhaye urufunguzo rukomeye kandi yongeye kutwibutsa ibanga yatubwiye yongeye kutwibutsa igikwiye kugira ngo tugere mu bwami bwa data tube koko abana abagenerwa murage muri Kristo Yesu gutyo hamwe na we tuzagire ibyishimo mu bugingo buhoraho hahandi hataba urwango hahandi hataba inzika n'inzigo hahandi abantu batica abandi hahandi abantu batagira ishyari ngo bamwe barye abandi bashonje hahandi abantu batironda ngo ibyinshi bikubirwe abo ubwoko bwabo ab'imiryango yabo abo mu madini yabo cyangwa se abo bahuje ibara ry'uruhu. Kurikira iyi nzira iboneye kuko uri ibuye rizima ibuye ryegeranywa kandi rikegera rya rindi ry'insanganyarukuta maze nawe ubashe koko gukomera kandi ukomeza abandi mu rukundo rwa Kristo. Kristo Yesu araduhamagarira kandi aratwibutsa kudashidikanya twibaza cyane Imana iri he, Imana iba he, Imana isite, Imana ikora ite n'ibindi. Aratumenyesha ko uwamubonye aba yabonye data kuko Yesu Kristo ari muri data kandi na data akaba muri Yesu Kristo cyangwa se wabishaka ukavuga uti aba muri data na data akaba muri mwana. Gutyo iyo wamaze kumenya ko data na mwana badatandukana kandi data na mwana ari umwe bituma udashidikanya cyangwa ngo wibaze ibibazo byinshi utabasha kubonera ibisubizo. Emera Kristo Yesu umukiza, emera Kristo Yesu umwami w'abami kandi umwami ukomeye rwose, umwami w'isi n'ijuru, maze umwemerere abane nawe, akorane nawe, agendane nawe, gutyo numara kumwemerera na data araza ature muri wowe kuko ahari mwana na data abahari. Ndababwira ukuri koko unyemera azakora imirimo nkora ndetse azakora n'ibitambutse kuko ngiye kwa data.
niwemera Kristo Yesu uzakora byinshi nk'ibyo akora nk'ibyo yakoraga gutyo gutyo kuko umwemera kandi ukizera uzakora nibitambutse ibyo we yakoze kuko yatumenyesheje ko icyo dusaba cyose data mu izina rye akiduha noneho rero dore aragira ati ngiye kwa data ari kumwe na data ari iruhande rwa data kandi ari muri data byose byaremwe nawe icyo usaba cyose wizeye uragihabwa uyu munsi deka kimwe n'uyu muririmbyi wa Zaburi natwe tugire tuti uhoraho ineza yawe iraduhoreho nkuko amizero yacu agushingiyeho ntungane nimukomere amashyi uhoraho abantu b'umutima uboneye bakwiye kumusingiza nimumucurangire inanga y'imirya cumi mumuririmbire indirimbo nshya kuko ijambo ry'uhoraho ari intagorama ibyo byose bikaba indahinyuka akunda ubutungane n'ubutabera yiyuzuye ineza y'uhoraho uhoraho aragira abamwubaha akita kubiringira impuhwe ze kugira ngo abakize urupfu anababesheho mu gihe cy'inzara ntimugakuka umutima nimwemere Imana nanjye munyemere niko Kristo Yesu akubwiye niko Kristo Yesu atubwiye uyu munsi wikuka umutima emera Imana kandi wemere na Yesu Kristo wikuka umutima kubitera bwoba cyangwa se kubiguhangayikishije uyu munsi rangamira Kristo we mbaraga zawe we mukiro wawe we mukiza wawe kandi we nzira ukuri n'ubugingo mukomeze mugire icyumweru cyiza Imana ibahe umugisha kandi ibahozeho ineza yayo dukomeze dusabirane bamwe ku bandi nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nibubahwe n'ubu n'iteka ryose amen Yesu ndakwizera Yesu ndakwizera Yesu ndakwizera Bikira Mariya utarisamanye icyaha urajye udusabira twese abaguhungiyeho Bikira Mariya utarisamanye icyaha urajye udusabira twese abaguhungiyeho Bikira Mariya utarisamanye icyaha urajye udusabira twese abaguhungiyeho Bikira Mariya mubyeyi mwiza wowe mwamikazi wizuka udusabire Yosefu mutagatifu udusabire Ni wowe niringiye Kristo Yesu Ni wowe niringiye Ni wowe niringiye ngunyobore Ni wowe niringiye Ni wowe niringiye Nyagasani Wowe nzira ukuri n'ubugingo Ni wowe niringiye ngunyobore Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen